Mamerike. Mamerike. Asumu ta mahiru se ndi kubwira. Isa utarabyuka soka mu nzuza. Karuvuga nabi. Urabona irizo ari tamenye mbwa gahanga koko uburamamagara izisama zina nk'icumi. Hanyuma sugamba amagara mu izina. Wese amamagara muke. Hanyuma sugije zo basigira se ngakazi mu nzu. Papeli twohan. Jewe nivugira ati zuba ntagare navugaga. Ukoroga kangaye ubwo niwikoroze. Anisoni. Jisani sabandi bagore babyuke. Wowe sabandi bagore ntago ari mu kazi kutagiye mu kazi n'abandi bagore niba ari koza abana. Hari urudamye diyama. Eh? Uwabura nabantu mese rukazo gahaye. Akoruka. Ari nge nawe ni ndugomba gutunga umugore. Ntago nagushaje se muri mirimo ingahe. Kuba naragukuye ubwanje amafaranga nasigiye so bagombye ko yakoreza tukayarya. Anisoni. Cyakoza ni nge washatse abagabo bibikara cyakoza. Niwe washatse nge nani ndashatse undi. Eh washatse nko wagushatse. Kuko iyo umugabo utinyuka akavuga ngo nge gukora ngo nze ngutunge ngugurire inzoga. Shaka umugore w'inzobe n'ukuruwa koko. Sawa, nge washatse wigikara n'inge warushye kabiri. Warushye kabiri gute? Umugabo ufite imodoka nani so ngo n'ukuruwa. Imodoka yihese. Imodoka kuva twamenye nari bwa parike imodoka nta na moto ari bwa parike anga. Birwana ko ntake gusa zabana. Ngize muri inzu se kugira ngo ubone ko nyifite. Ese ubundi ko ntake ayikwe? Ko nta modoka nana moto ndabona izana hano. Ufungura umutwe kugira ngo ubone ko ikintu nake gifite umumaro. Ari isoni. Ngo ni bifungura umutwe n'inge wayikoresheje. Ni yawe se? Ni yawe? Ko ni wabuze nko mwasindanya aho gukayitwara. Ari isoni. Aya masezerano ni ayawe, ni ayawe, ni ayawe. Arasaba amakampani kumpa akazi. Urabona ko ntake? Urabona ko ntake? Fungura imodoka yanjye byumve se? Iyo ko ntake? Fungura imodoka yanjye byumve se? Urutahana ni iyanjye? Ni iyanjye. Uyikoresha iki se? Mfunguza imodoka. Iyo modoka se narabona imyaka tumaranya. Cyeka n'amodoka uza kakarafungura, karafunga. Ese ubundi nabwirwa n'iki ko ko ntake ari? Wemeze kangahe ubwo hano naguze ukarya inyama buri munsi? Zeya inyama se. Ubu tugiye kubwirwa hangahe hari inyama mperuka muri iyi. Tugiye kubwirwa atari ubiteye se. Ibyo ukajya gushaka zirago twari kuri. Wowe si ugashaka. Nta nisoni wicaye nyonze we nubwo bwiza. Nge ntabwo nashatse ubwo nashatse umugore nzashora makinjiza. Umva mubwire. Umva mubwire rukara. Uri kunyumva neza? Mu gihe wumva ko utagomba kunsiga kunyambika ngo nse neza nk'abandi bagore. Ntabwo nabuze undi mugabo umeze nkawe hano hanze. Barahari benshi. Umugabo umeze nkanjye. Cyane bimeye. Ngushakire undi mugore kuze ro batatu kugira ngo ubone ko ndiseye. Nanjye nzabikora ngushakireho abandi. Uzabikora? Uzane babiri nzane babiri. Asaba kumi. Cyane kandi mu cyumba kimwe. Mu cyumba kimwe. Cyane. Bigerageze nkwereke. Ntawe uzabigerageza. Bigerageze ureke inzu nahindura igikara. Sawa. Abagabo bangaye mu nzu. Sawa. Uritora utwara umwana ngo umujyana kwa mama wawe. Sawa. Reka tubane muri ubuzima noneho turebe. Kwa nyirakuyice se. Yamaze. Ndabaza bavomera kuri ibintu byose bishoboka. Umwana wanjye agiye kuba umukozi. Tajya ku mukozi. Ruka mwana wanjye agiye ku mukozi. Atawe umukozi urajyanga biki? Sawa. Dusigo mvuza yinduru wowe. Kubona gushatsa ura kana keza. None iyo nzoye maze kugusha. Nanjye wanterese mbona uri umusore mwiza ibogari witonda. Nago nari nzi kuri uri nyamabi. Cha mavuta tukuzaho zoko. Yamaze. Ngiye kumaze kuguhindura none usiga wifata ukireba ukicara n'ugishaka gucuruza gataro. Ushaka kwicara aho ngaho uri urya inyama. Inyama wanguriye se? Wanguriye? Uzaha amafaranga mana yakuye? Kubusu ubwibone. Ariko wandi wagabo nuko wabayeho. Nanjye icyambwira ko mama ari uko yashatse. Nshya nishakira umugore mubi bikagira inzira. Byibuze ariko zajya yicara akanyumva. Ubundi umugore nkawe ni umuruho. Ni ukunyagwa se. Nanjye gushakana n'umugabo nkawe niwo muruho wa mbere nagize. Ubu nakabaye mfite abagabo beza afite n'amamodoka. Mutwa n'inkono w'itabi wa mbesire. Ntukubona gusa wicaye aho ngaho uri kuvuga gozwa. Nta kintu ushobora gukora, ntushobora no gusonga ubugari. Urajya gushyira asuka amamagara wangiza ukavuza indoro ngo sima. Sima usajya amaye kangahe. Wahiki se? Ntari ubwo apfa kunzana amazi. Ntabwo mbuze byose. Nshaka umugore mwiza yanicara abandi bakaba ngo mfite umugore mfite umugore ari agacyaro bicaranye hano. Ko ni cyiza kirangira. Gonze amazi mu kabiri. Wibyunwa cyangwa ubyihore? Si amazi anyatse. Wibyunwa. Nywa amazi si yo wanyatse. Keretse ngize imana ukahukana ntabwo nakugarura wa gicucu ahubwo keretse ngize imana ukanywa nk'uburozi.
ngo nkuburozi ubundi umugabo utagira akazarutwa no gupfa nuko nabwo bujya wawuka mba nawo kanyengaherayo wambawe rukagenda se ugukabimburira abana nasiga ariko ngurishije inzu ndiye inzu y'ubusimo nari yubaki magaze kugikona ibero mu yego umva nahita ninjiza ibogari zina kazi izi no gukora amafaranga tari nkawe wirwa wicaye ndangwe ndi yawe ko napfuye amafaranga yo kugira ngo nyakurogeshe uyu oyanywera kamwe muri kanisho ni wayanywera ariko ari gyuzawo ndagusezeranyije baba kecuru umugore yashatse sishya shana yerekeje abandi bagaho kuko ndabibonye ahubwo ni njye yerekeje abandi bagore sha mugore mu rutwe ni safite ku munyobwa hanyuma se umugabo akarutwa n'iki umugabo akarutwa n'iki ndutwa no umugabo mubuje ubaza umva ndutwa no gupfakara nkabimenya akavuga ngo nta mugabo ngira upfakara cyane upfakazwa n'iki nagurisha amasura yanzu kwita ko apfakaye inde si yegwisha uretse ariko hano nzagusinyisha usinziriye ibyo ngibyo ba wigira nge nawe hanazava mu mwari umurambo nubara kabiri ukodesha sawa naguzongera kujya yivugisha keretse nimba ndu umurambo ubwo nzakodesha n'umurambo hano nge nawe hazava mu mwe yapfuye hanyuma se n'upfuze ishinguranye Zakunukira zagukodeshereza asanduku keze ugende ukaryamemo icyumweru sawa ndikumva nagukuremo nkagurishe kandi umva rukaje nawe duhangana nica ku mugore yaje nzamvugire amagambo ngana gutyo buri munsi namvuga namvuga uziko ni cupo rimwe nango yiturimara mu wagicucu agunzaye nicara mu kabari n'icupa mwe mfite umugore wari nko gutudahahira urugo nzajya mitangura inda nayo nariyo mita nsinzira Nanjye ngize nk'abandi ijana n'uduhure hano twacutse Munzo nyinjize mabandi ijana Cyane Nagucubira cyo wamira Nagucubira Nakushwekereza abasire Ruka uva kugaruka kandi umaze kubikora inshuro nyinshi byamara ku mubiri uri kumva ruka kandi ruka kandi ruka uva njye nawe turazi kugaruka rero byose Icyo rambe sire Ruka uva kubyiza ukuri njye nawe turaza guhangana rero muri no rugo uraruvamo cyangwa njye nduvemo Nani isonuwe wakona wirwa wicaye hano mu rugo Umva njye nawe turahangana reka nzemo amagara mu Nagukubise. Ngiye guhamagara mudugudu mubiki. Ntabwo uyu mugore nigeze mukubita. Ngiye ikoneza ngizakubise umuntu zirebe zirebe. None se akatababaye. N'ikimenyimenyi. Uru rukinyo rwa mbere mukubise kuva twabana. Mudugusoma. Uyu mugore wanjye. Ese mwashatse ikintu kituma mwubaka urugo rugakomera cyabateza imbere kujya muri mushwana.
Yesuga ryo tutagubaka. Ngiye mudugu naguru urugo nchaka kurubamo. Rukara gende ansigira urugo rwanje gende nubundi. Ngiye nsigira urugo rwanje ngiye. Ugende, ubundi sumaze iki? Turugurisha none ngiye. Oya ntabwo ari cyo ngiye. Kugurisha urugo, turagurisha urugo. Ese mwabanye mudakunda? Ereka ngiye na sumuta turakunda. Atuje nawe horaho. Kugisa guso akibona ukigenda gutyo. Mudugu none dushaka kuba tumaze nk'ukwezi ntano ntano uraha. Ari nge wa udufaranga z'ucyamaze gusukira nkata. Nkahita mpa. Uha. Ni nge wa hahanye. Ari gukora ikibona. Ngenda suka. Urasuka. Wowe. Ye nyine ntwara viromoteri. Viromoteri ya hehe. Cyaka si yanjye se. Ya hehe ya hehe. Ngiye kumuza induru si yanjye. Warayinguriye se? Mudugu agenda na kontake urumva na nta nipine ndabona ryinjiye muri no rugo. Wabonye hano. Ariko umuyobo watunga urufunguzo rwa moto na viromoteri ufite? Eh? Erega nange kubona umuyobozi w'umudugudu muhora mu ntonganya biranje na byakabaye byiza nibura muri bamwe mu bantu b'intangarugero. Ako no bone ngiye naso mutaturakunda. Oya nkwe nkoraho. Dukundana wowe nande. Wamubonye? Ukundana nande. Nge nawe uyu munsi birarangi uraruva mu cyandu. Ntabwo ugishaka kobara n'umugabo. Ntawe nshaka. Amvire mu rugo sigane n'umwana wanjye kanaje kumuzana kwa nyina. Uretse gatoya. Kwa nyina. Urumva mfitanye umwana afitanye iri sano n'uyu mugore. Ubwo ni kwa nyirakuru. None. Nara kwa nyirakuru sibyo nibiki? Ntago yiga. Ntago yiga. Ngari mukuye mu. Urisura cyangwa atangiye ataruza imyaka 7. Ese mwe ntimwize? Yeah. Ese ko sawa wabona rukara umeze gutyo kwa nyirakuru. Warashatse umugore wizuka wakenya gutyo. Ari se ngo twarize. Nawe nyine twize. Ntago twize n'ubundi birazwe. Reka ngubwire sumaho. Ubundi ku mugabo mu guhamamwe ukuba ku rugo rwawe ukareba ikintu cyateza imbere urugo rwawe ubone yo mugabo kabone nubwo mwaba mukenye rukamvaho winyegamaho uyu mugore ni uko mutunze nabahaye n'umwanya natuketse kugira ngo umugore wanjye abanze avuge ko umugore wanjye ndamwubaha turakundana n'ikimenye imenye imwe na rimwe reka nkwereke zana nkwereke ruka winkoraho aya marangi ari kunza sinjya gutera icyo wowe cyangwa koroga simbuka wowe wamubonye uyu mugore namuzanye ari igikare kuko namaze gusubira sigaye cyara kamvuza induru ha muri iba sigaye cyara kavuga ngo rukara ahantu hose byabaye rukara hariya maranye imyaka ingahe mugore mara utwara kunywera icyuma umva giye na no mdutwa no kuba ndo mpfakaze tumaranye imyaka 7 irirwe gusa kudashyiraho ibiri nari ndi hano mu rugo tutarasezerana eh imyaka 7 ni mwaka abecya ngamusha sasa tuje imyaka anison ufite ingahe ndugu tumaranye imyaka 9 Je kumwe sibyo ni ngiye mutware urugo nange muyobozi urugo hanyuma ngo tumara imyaka 9 gute ngiye tumara imyaka 7 niyo nemeye niyo nitsa amategeko iyo ngiri nuko je tayo bwembere uzi ikintu kiriho imyaka 7 nese mu myaka 2 wenda reka tufate ko ntacyo hari iyo myaka 2 yemera wenda ugarashyamo na indi yagendaga za kugusura niba amaze imyaka 2 mubana mutarasezerana mukayihanganira mukayisezerana no mukabana indirindwe mwarasezeranye ubu ni ngo mutangiye gushwana utangiye kwemeza imyaka ariko bara yararwaye mu apari imyaka twa tubanyemo Yaka imaza rwatangiye kwiga. Nta n'ubwo ari ni igihembo benda kubaha kugera ko mumaze imyaka myinshi. Ntacyo reka dufata igirindwe. Imyaka 7 ntabwo ari mikeye. Mwishwana. Mwabanje kohereza umwana kujya mushwana tumva. Gusa umwana yabigira uruhero rwiza. Erega nange kuba muri mu mudugudu wanjye. Mushwana shwana ntabwo bimeshishema. Wasanga nta n'ubwisungane mu kwivuza munagira. Buri hehe? Buvuye he? Ajya mu ibyatsi. Asima. Ntabwo ibyo ngibyo. Nubwo ngubu uyu wamugira umuyobozi ya Mariki. Kitse nk'uwamari mwa gusimbura. Nzajye nirwo ntwaye velomoteri ngende rogosha abantu nayo nirwo nzasera n'uyu mugore usagura. Agosha. Umugore mwa rutwa nakadobo irwa so. Wowe no rutwa na gereza. Kitse nkwangira umuyobozi. Najya nza nka muniga nka mugubano nka mugonda gonda. Kamukubitagura ibisinyaza nka mucurano nagize nkanye ndi kurwanda. Nirega nka niregura. Sinabikwerekaga nawe nyumvira n'uyu mugabo uzanarinda kutabaye umuyobozi. Uzari ndupfa niba nk'ibintu abankore mudu. Sureba. Umugore. Nora ngimuko kwa ngwisa ndi basa nk'imbyango w'isudati. Baba, mutu. Uzari kadera. Aze. Kanze kanze ngwene. Umva bob. Mano kanirondo ryose. Umva sikamura. Mutsangana kwa Sumana. Kagura kawe. Yes.